Inshuti bakunzi bacu rero, mu gice cya cumi tumaze kubona ukuntu Adiri abavandimwe be bamujugunye mu nyanja kubera ishyari bari bamufitiye, kubera umukobwa mwiza yari yizaniye, yari yiboneye muri mugi wa Mawe. Hanyuma bashakaga ngo bamusangire uko ari batatu, ariko Adiri ababwira ko ibintu by'umugore bitajya bisangirwa rwose. Wenda bakinira ku bindi cyangwa bakamusaba ibyo bashaka byose, ariko umugore wo ntabwo bashobora kumusangira. Rero byatumye bamugirira ishyari, barangije baramufata bamuroha mu nyanja kugira ngo batware uwo mukobwa. Rero muri iki gice cya cumi na rimwe tugiye kureba, ese Adiri yarapfuye, ese yarayivanye mu nyanja, ese wa mukobwa baramumutwaye, ese byagenze mukurikire. Igice cya cumi na rimwe rero cyitwa wokovu wa Adiri, uvuga ngo ni irokorwa rya Adiri. Ngo bigaragara ko wenda Adiri yarokowe atapfuye. Turebe. Adiri alipotupwa baharini, alizama kama jiwe katika kina kirefu cha bahari ambacho urefu wake haukutambulika. Ngo Adiri akimara kujugunywa mu nyanja, yagiyemo hasi nk'ibuye. Mu burebure, kina kirefu, mu burebure bw'inyanja butagira uko bureshya, udashobora kumenya. Viwambo vya masikio yake vililia, akadhani maji yalipenya sikio hata sikio, na mianzi ya pua yake ilijaa maji yaliyozuia pumuzi. Ngo ibyiyumviro by'amatwi bye byamubwiraga ko agomba kurira, kuko yizeraga ko amazi yagiye yinjira mu matwi, ndetse n'imiyoboro y'amazuru cyangwa imyobo y'amazuru ye yari yuzuye amazi yatumaga adahumeka. Macho yake yalipofumbuka, vimetameta kama nyota mbinguni vilionekana katika maji. Vimetameta hivyo vilifanywa na mtikisiko wa mwili wake. Kutumbukia baharini usiku wa giza ni hatari ya kutisha. Bati amaso ye afungutse cyangwa afunguye amaso, yabonaga ibintu by'ibicezicezi bimeze nk'inyenyeri zo mu ijuru, nibyo yiboneraga mu mazi. Ariko ibyo bicezicezi by'ibinyenyeri nyine bimwe biba bimeze nk'aho ari ibintu bishayininga, byaterwaga n'umubiri we, uko kwinyagambura k'umubiri nyine. Uzi ko umuntu ari mu mazi, iyo ikintu kinyagambuye gituma haza utuntu tumeze nk'utunyenyeri. Nibyo yabonaga. Rero bakavuga bati kujugunywa mu nyanja nijoro mu mwijima ni ibintu biteye ubwoba cyane. Kasi ya kutupa ilipokoma, alijitatamua akakata vifungo vya kamba aliyotatizwa mwilini mwake. Sasa mikono yake na miguu yake ilianza kufanya kazi. Rero umuvuduko wo kujugunywa mu nyanja ubaye nk'uhera, kumwe nyine ikintu iyo kigeze hasi kirekera kuguma kumanuka, yagerageje kwikuraho ndetse no gukata ya makamba yari amufunze, umubiri we none utangira kwirwanaho. Sasa mikono yake na miguu yake ilianza kufanya kazi. Amaboko n'amaguru ye byatangiye kwirwanaho nyine bikora akazi. Nusu ya nguvu yake ilikuwa imetumika, lakini matumaini yake yalikuwa kamili. Ngo kimwe cya kabiri cy'imbaraga ze yari yagikoresheje, ariko icyizere cyari kicyuzuye. Adili alikuwa si mkata tamaa, na kabla pumuzi yake haijakwisha alikusudia kuibuka. Jaribu lake lilikutana na fanaka, maana kabla moyo wake haujakomaa alijiona ameelea juu baharini. Ngo Adili ntabwo ari umuntu wapfaga kuva ku izima, ndetse mbere y'uko umwuka we umushiramo. Mu gihe umwuka we utaramushiramo, mbega ntabwo ari wa muntu watekerezaga yuko
ibintu byarangira. Yabaga yizeye ko ashobora kongera ibintu bigasubira mu buryo. Ngo igerageza rye ryahuye nyine n'amahirwe fanaka cyangwa n'umugisha, kuko mbere y'uko umutima we uva ku izima yagiye kubonabona ari kureremba hejuru y'amazi. Aliinua kichwa juu ya maji akahema kwa nguvu kama gari moshi. Ngo yazamuye umutwe hejuru y'amazi arahumeka cyane n'imbaraga nka gari ya moshi. Mwe gari ya moshi irekura icyuka, rero nawe niko yabigenje yiruhutsa. Ubwo yari ari no gusohora amazi wenda yari yamwinjiyemo. Kulipopambazuka alikuwa katika bahari iliyodagabika kwa dhoruba kali, na hali yake ilikuwa taabani. Ngo bukeye yari ari mu nyanja mu gitondo cya kare, inyanja yuzuyemo umuraba, umuraba wa muyaga uba ukaze, dhoruba kali, ndetse nuko yari ameze byari ibibazo. Ilikuwa tabani, tabu, situasiyo ye yari iri mu bibazo. Kutazama hatari usoni kunavunja moyo wa mtu, lakini alijikaza kiume. Ngo kwireba mu maso ukiyumvamo yuko uri mu bibazo bituma uva ku izima, ariko we yarakomeje guhangana nk'umuntu w'umugabo. Mara ile alikuja ndege aliyekuwa na umbile la kutisha, akamwopoa Adili majini. Kama koleo miguu ya ndege ilimshika kwa pani, akaruka naye. Ngo iyo nshuro igisiga cyaraje cyangwa inyoni yaraje, yari iteye ukuntu guteye ubwoba, maze ihita imupapuza, kuopoa, akamuopoa, ikamupapuza. Yaramufashe imupapuza mu mazi Adili, ngo nk'uko koreo y'ikiriya cyuma gikura imisumari. Ngo amaguru y'iyo nyoni niko yari ameze, yaramufashe amufata mu kwaha, amaguru afata mu kwaha, ubundi rero iramusimbukana. Fikiri wewe mwenyewe hofu aliyokuwa nayo Adili binafsi yake. Alijiona ameokoka kuliwa na papa akawa chakula cha tai. Ko noneho tekereza wowe ubwoba Adili yari afite. We ubwe yari yatinye kuribwa ni n'amafi, papa n'ubwoko bw'amafi, ngo none agiye kuba ibyo kurya by'ibisiga. Ndege mwenyewe alipaa juu mpaka Adili akapotelewa na fahamu. Fahamu yake iliporudia, alijikuta katika nyumba kubwa sana iliyokuwa nzuri zaidi ya ajabu. Ngo iyo nyoni cyangwa icyo gisiga cyarazamutse kiraguruka kugeza igihe Adili aburiye ubwenge, ariko igihe ubwenge bugarukiye yagiye kubona abona ari mu nzu nziza nini. Ngo yari nini kandi ari nziza mu buryo butangaje. Hano se yari ageze mu nzu ivuyeho mwuka byara. Igitabo nacyo kirimo ibitangaza byinshi. Wasichana warembo na waliochangamka walikuwa watumishi katika nyumba hiyo. Miongoni mwao palikuwa na bibi mmoja aliyejipambanua kama Marikia. Ngo abakobwa beza cyane ndetse bari sharp, waliochangamka, ngo bari abakozi bo mu iyo nzu. Ngo ndetse muri bo hari harimo umukobwa umwe wagaragaraga nk'aho ari umwamikazi. Huyu alikaa juu ya kiti cha enzi kilichopambwa na majohari mbalimbali. Ngo uyu yari yicaye ku ntebe y'ubuyobozi, kiti cha enzi. Ngo iyo ntebe yari itatswe n'amabuye y'agaciro atandukanye. Rangi ya mavazi yake ilikuwa fua, na kichwani alivaa taji lililopigisha moyo mshindo kwa uzuri. Ngo ibara ry'imyenda ye ryari rikeye,
ndetse ngo mu mutwe yari yambaye ikamba byatumaga rwose umuntu wese umubonye ahita atsindwa ku bwiza bwe. Yule ndege alikuwapo, lakini mara ile alijigeuza msichana wa utanashati mkubwa. Msichana mwenyewe alikuwa yule aliyezama ardhini baada ya kuokolewa na Adili alipokuwa katika umbile wa tandu na kushambuliwa na nyoka jabalini. Ngo cya gisiga cyangwa ya nyoni yari ihari, ariko ngo kuri iyo nshuro yari yihinduye umukobwa ufite ubwiza bwinshi cyane, mwiza cyane. Uwo mukobwa ubwe ni wa wundi warigitiye mu butaka nyuma y'uko amaze kurokorwa na Adili igihe yari muri rya shusho rya tandu. Iyo tandu igiye kwicwa n'inzoka muri rwa rutare, igihe Adili yajyaga gushaka amazi akabona inzoka iri kwirukanka kuri tandu, hanyuma agafata ibuye agakubita ya nzoka igapfa. Ngo burya uyu mukobwa ngo wari uri hano yari yihinduye iyo nyoni, ngo ni wa mukobwa wihinduye tandu. Muzi ko igihe ngo yamaraga kwica ya nzoka havuyemo umukobwa mwiza wahita arigitira mu butaka, ariko ngo aramubwira ati ibintu nkoreye nzabikwitura. Niwe wihinduye rero inyoni, aza kumurokora yihinduye inyoni. Hano biragaragaye. Malkia alimuuliza msichana, mtu aliyemwokoa baharini alikuwa nani na kwa nini aliletwa mbele yake? Hanyuma umwamikazi abaza uwo mukobwa ati, uwo muntu warokoye mu nyanja ninde? Ese wamuzanye hano gukora iki? Kuki wamunzaniye? Msichana alieleza kuwa mtu yule alikuwa mfadhili wake mkubwa. Zamani maisha yake yalipokuwa katika hatari ya nyoka, alipata wokovu kwake. Uwo mukobwa aravuga ati, umuntu unazanye hano ni umufatanyabikorwa wanjye cyangwa ni umuntu wamfashije. Mufadhili ni umuntu muba ushobora kugufasha nawe ukamufasha. Ngo kera igihe ubuzima bwe bwari buri mu bibazo n'inzoka, ngo yabonye ubufasha bwe aramurokora. Ngo yaramurokoye rero uyu mukobwa, ndetse amuzana aho ngaho imbere. Ngo alimuokoa na kumuleta mbele yake kwa sababu aliahidi kulipa fadhili yake. Yamuzanye aho ngaho kubera ko yari yaramusezeranyije kuzamwishyura iyo neza ye. Kusikia vile, Malkia akasimama akampa mkono Adili aliyeupokea huku amepiga magoti chini. Malkia alimuinua akamkaribisha kitini akisema, starehe mwanangu, hali yako ni hali yetu. Ngo umwamikazi yumvisha ibyo amufata ukuboko, maze afata ukuboko kwa Adili, ubundi Adili nyine agufata afite ubwoba yapfukamye hasi. Ngo hanyuma umwamikazi aramubwira ati haguruka, aramuhagurutsa, ubundi amuha ikaze, amuha n'intebe yicaraho, arangije aramubwira ati, ishime mwana wanjye, uko umeze natwe niko tumeze. Ni ukuvuga ngo uko tumeze nawe niko ugomba kumera, ntugire ikibazo. Kisha msichana alimuuliza Adili kama aliweza kumtambua yeye alikuwa nani. Adili alijibu kuwa hakuweza. Msichana alieleza kuwa yeye alikuwa tandu katika jabali fulani zamani, akakaribia kuuawa na nyoka, lakini aliokolewa. Ngo wa mukobwa yabajije Adili niba yabashije kumumenya. Adili amubwira ko atigeze amumenya rwose, atari kubishobora. Umukobwa rero amubwira ko ari tandu, ka gasimba kari kari mu rutare kera kenda kwicwa n'inzoka,
ubundi akakarokora. Adili alikubali kuwa alikumbuka kuwa aliona tandu jeupe, nyoka mweusi na msichana aliyezama ardhini. Ati Adili yemera yuko koko yibuka ko yabonye tandu y'umweru n'inzoka y'umukara, akabona n'umukobwa, umukobwa akarigita mu butaka. Tandu lilikuwa yule msichana, ngo ako gasimba ka Tandu yari uwo mukobwa, naye alikuwa Huria binti Kisasi. Kisasi alikuwa mfalme wa majini, aliyekaa kitini alikuwa mama yake. Jina lake lilikuwa Mjeredi, malkia wa majini. Nyoka aliyepigana naye Huria alikuwa waziri wa ngazi, alijulikana kwa jina la Hunde. Ngo ako gasimba ka Tandu yari uwo mukobwa. Hanyuma uwo mukobwa yari umwana wa yari umwana w'umwami w'amajini. Umwami w'amajini yitwaga Kisasi, uwo mukobwa akitwa Huria, umukobwa we yitwaga Huria. Hanyuma ngo rero uwo Kisasi umwami w'amajini niwe nyine wari wicaye ku ntebe. Hanyuma nyina nawe nyina w'uyu Huria ariwe mwamikazi niwe wari wicaye ku ntebe aho ngaho. Jina lake lilikuwa Mjeredi, malkia wa majini. Nyina rero huyu Huria ariwe wari wicaye ku iyo ntebe y'ubwamikazi, izina rye yitwaga Mjeredi, wari umwamikazi w'amajini. Hanyuma inzoka yari iri kurwana na Huria yari minisitiri w'intebe ariwe witwaga Hunde. Hunde alikuwa kiumbe cha mwisho katika wanaume waliokuwa na sura mbaya. Ngo Hunde yari uwa nyuma mu bagabo bose bafite amasura mabi. Bivuze ngo niwe wagiraga isura mbi ku isi. Siku moja katika matembezi, Huria alikutana na Hunde. Alikuwa hatazamiki kwa ubaya, licha ya yeye kumtazama mtu. Ngo umunsi umwe Huria ari kwitemberera yahuye na Hunde. Hunde ntiyarebekaga kubera ububi bwe, kwa kundi ureba umuntu ntube wamubona kubera umwijima. Pale Hunde aliingiwa na shauku kubwa juu ya Huria. Ngo icyo gihe aho ngaho Hunde yahise atangira kugira ibyiyumviro kuri Huria. Urumva yaramukunze. Wanawake hukutana na mikasa mingi mibaya duniani. Mioyo yao hulemewa na haja zisizokubalika. Masikio yao hutiwa uziwi kwa maombi ya haraka. Miili yao ni mawindo ya jeuri daima. Hano baravuga bati abagore bahura n'ibibazo byinshi bibi ku isi, ndetse imitima yabo usanga yuzuye ubushake bw'abantu butemerwa nyine kumwifuza, ariko nyine ukaba wabura aho ubicisha. Hanyuma amatwi yabo buri gihe ahora ashyirwamo nk'uburagi, uziwi, kubera guhora usabwa ibintu by'ako kanya. Uhura n'umuntu agusaba ngo dukundane, undi nawe bimeze bite, akwaka ibintu bidashoboka. Hanyuma imibiri yabo ihora ihigwa n'abantu badashobotse. Ngo umukobwa ugasanga abantu bahora rwose bashaka ko yabakunda cyangwa yagira ibyo abaha, kandi ari ba bantu batanamufitiye akamaro, batifuza yuko anamererwa neza. Hunde alikwenda kwa Kisasi kumposa Huria. Kisasi alijibu kuwa Hunde alikuwa ni sufu kwa binti yake, japokuwa alikuwa waziri wa ngazi, na kwamba asingali thubutu mbele yake haja kama ile. Ngo Hunde rero yagiye gutanga inkwano kwa Huria, kumposa mtu, gutanga inkwano, kutoa mahari, cyangwa kumusaba. Hajyayo agiye kumusaba, hanyuma Kisasi amusubiza yuko rwose adakwiranye n'umukobwa we, nubwo ari
minisitiri, ariko ntabwo yagakwiye gutinyuka, asingari thubutu rwose, ntabwo yagakwiye gutinyuka kuza kuvuga ibintu nk'ibyo imbere ye. Tangu siku ile alikomeshwa tamaa ya kuposa mabinti wa falme. Aliudhika, akatisha kuonyesha uriya uwezo wake. Rero kuva icyo gihe yiyamwe kujya ararikira abana b'abami, ngo hanyuma ngo arababara, kuudhika ni ukubabara, ariko akangisha yuko azereka Huria ubushobozi bwe. Na tangu alipotisha hivyo hakumupa nafasi tena hata ya uzi kupenya tundu la sindano. Ngo kuva yamutera ubwoba gutyo ntiyigeze amuha akanya habe na ka kandi gatuma urudodo rwinjira mu rushinge, bivuze ngo nta n'akanya kamwe gatoya nibura urudodo runyuramo rwinjira mu rushinge yigezamo, ahoraga amugendaho. Kila mahali alipopita Hunde alifuata nyayo zake mpaka aligundua alikokuwa. Aliendelea hivyo mpaka kisasi akapigana naye. Alishindwa, akakimbia. Huria alipotaka kutembea alijigeuza umbo la mnyama. Kila alipojigeuza na yeye alijigeuza vile vile, akanusu harufu yake kama mbwa. Ngo aho yajyaga hose Hunde nawe yagendaga amukurikiye kugeza igihe avumburiye aho ari. Yakomeje ibyo ngibyo kugeza igihe kisasi arwanye na Hunde. Hunde ariruka, atsinzwe ariruka. Hanyuma Huria nawe igihe cyose yashakaga kugira hayi yihinduraga ishusho runaka y'inyamaswa. Hanyuma uyu nguyu nawe agahita yihindura indi shusho y'inyamaswa, akajya agenda amwihumuriza nk'uko imbwa nyine igenda yihumuriza inyamaswa iri guhiga. Ngo iyo yihinduraga imbeba, alipojigeuza panya, yeye alijigeuza paka. Alipojifanya paka, yeye alijifanya chui. Alipokuwa chui, yeye alikuwa simba. Ngo iyo Huria yihinduraga imbeba, uyu Hunde yihinduraga injangwe. Hanyuma Huria yakihindura injangwe, Hunde akihindura ingwe. Huria yakihindura ingwe, Hunde akihindura intare. Kila alipoingia yeye alipajua kwa kufuata nyayo zake. Wanaume wanainda mbaya ufisadi unapowapofusha. Ngo rero aho yinjiraga hose uyu nguyu Hunde yarahamenya uko yagendaga akurikiye ubwehe, nyayo aho ukandagije ikirenge, ubundi wayo ni munsi y'ikirenge, nyayo rero ni nyinshi nyine munsi y'ibirenge. Aho akandagije ikirenge uyu Hunde yahitaga ahamenya akamukurikira. Hano baravuga ngo rero abagabo baba bashobora gukora ibintu bibi iyo buzuye, bakaba bakora urugomo, ufisadi, iyo basuzugura. Siku aliyojigeuza tandu, yeye alikuwa nyoka akamfukuza. Cyagihe rero igihe yari yihinduye tandu, we yari yihinduye inzoka, amwirukaho. Alipochoka kukimbia alimkamata. Kabla haja hasili, adili alimpiga jiwe akafa. Rero ananiwe kwiruka, Hunde nyine yaramufashe kuko yari yahindutse inzoka. Mbere yuko rero amukorera urugomo, Adili yahise amukubita ibuye, yahise akubita Hunde ibuye arapfa. Alijigeuza mtu akaonekana na Adili kwa macho yake. Kabla ya kujizamisha chini, aliahidi kulipa wema kwa Adili. Ngo rero abonye Hunde amaze gupfa,
uyu nguyu Tandu ari we Huriya yihinduye umuntu, yiyereka Adiri, hanyuma amusezeranya yuko azamwishyura ineza amugiriye mbere yuko arigita mu butaka. Vuga ngo mbere yuko arigita mu butaka yarabanje amusezeranya ko azamwishyura iyo neza. Kuria aliomba dua siku zote ya kuweza kutimiza ahadi yake kwa Adili. Siku aliyotoswa baharini na ndugu zake, alikuja upesi kumwokoa katika hatari. Ngo Huriya yahoraga asenga ngo azabone ukuntu azishyura Adili. Ngo rero umunsi bari mumuroshye mu nyanja, abavandimwe be yaje gahoro aza kurokora Adili muri ibyo byago. Ilipaswa wazazi wake mfalme na malikia wa majini kumukirimu mfadhili wake. Rero byari ngombwa ko umwami n'umwamikazi b'amajini bagombaga kumwakira uwo mufasha wiwe, kuko ni umufasha kuko yamurokoye, undi nawe akaba amurokoye. Urumva ko ni wafadhili, ni abafatanyabikorwa. Alimwambia mama yake kuwa deni alilowiwa na Adili lilikuwa kubwa sana. Hakudai lilipwe lote, lakini lipunguzwe kama ilivyowezekana. Ngo yabwiye mama we yuko ideni arimo Adili ari rinini cyane. Ntabwo yatekerezaga ko nyine yaryishyura ryose, ariko yavuze ati nibura ndigabanye uko bishoboka. Mujeredi alimwambia Adili kuwa wema wake haukuoza. Kwa kumwokoa Huria, aliwatendea wazazi wake fadhila na heshima kubwa heshima kubwa nchi ya majini. Ilikuwa zamu yao kumkarimu walivyoweza sasa. Ngo Mujeredi ari we nyine malikia wa majini yabwiye Adili yuko ineza yagiriye umukobwa wabo itabuze kumurokora Huriya. Ubwo yari agiriye ineza ababyeyi be, ndetse yatumye icyubahiro cyo mu gihugu cy'amajini gihoraho. Rero ubwo yari inshuro yabo nabo kumwakira akanezerwa. Noneho Adili aliyenyamanza kwa muda mrefu alijibu. Adili yari yacecetse mu gihe kirekire, rero yarasubije ati deni langu limekwisha lipa lote. Niliokoa maisha ya binti yako, naye ameokoa yangu. Hapana deni tena kati yetu. Rero ideni nari mfite cyangwa mwari mumfitiye mwaryishyuye. Narokoye ubuzima bw'umukobwa wawe, none nanjye arandokoye, rero nta deni tugifitanye. Malikia wa majini alitabasamu akasema, usiseme kikembe mwanangu. Wema wako ulikuwa asilia, nawe ulitangulia kuutenda kwa binti yangu. Ulikuwa wa kuigiza, naye ameutenda nyuma. Asili na uigizaji ni vitu mbalimbali, ni vitu mbali, havilingani wala havitalingana milele. Ati umwamikazi wa majini yarasetse aramubwira ati rero reka kuvuga ubwana mwana wanjye, siseme kikembe, ni imvugo z'ubwana. Ati ineza yawe yari iy'umwimerere kuko ari wowe wabikoze bwa mbere, naho uyu mukobwa wanjye yaje yigana ibyo wakoze. Rero kubera ko yabikoze nyuma ntago byangana, kuko ikintu cy'umwimerere n'ikintu gisubiwemo cyo kwigana ni ibintu bitandukanye, kandi ntago bishobora ntibizigera binamera kimwe cyangwa bireshya. Adili alipelekwa katika hazina ya majini
iliyokusanya utajiri wote wa ulimwengu. Johari ndogo katika hazina hiyo ilikuwa na uzito usiochukulika na adili. Alipochaguza kuchukua alichokipenda, hakuweza kuchagua chochote. Ngo adili bamusize ahantu hari imari cyangwa umutungo, hazina, umutungo wo muri icyo gihugu cya Magini, ngo wari umeze nk'aho ari ubutunzi bw'isi yose bubaho. Ngo isanduku ntoya yari irimo ubutunzi, ngo yari iremereye ku buryo adili atayiterura. Rero bamubwiye ngo ahitemo icyo ashaka, byaramunaniye, abura ikintu na kimwe afata. Malikia alisikitika akasema, haidhuru. Alishika simu akasema, naweza kusema na mfalme wa majini? Jibu lilikuja, naam. Kisasi huyu nani mwenzangu? Ngo Malikia yararakaye, arababara, aravuga ati ariko ke nta kibazo. Yafashe telefone aravuga ati, nshobora kuvugana n'umwami w'amajini? Aramusubiza ati, ye, nta kibazo. Ati, uyu ni Kisasi. Kisasi ubwo kubera we mwami w'amajini yahise afata telefone, hanyuma baravugana. Hanyuma arabaza ati, uyu ninde? Mujeredi Malikia wa majini ndiye asemaye. Avuga ati, mwamikazi w'amajini niwe uri kuvuga, niwe muvugana. Adili amechaguzwa apendacho katika hazina yetu, lakini ameshindwa kuchukua kitu cha uzito wa sindano moja. Wanadamu hawajaweza kutumia uwezo waliopewa kama majini. Nataka msaada wako. Ati adili twamwitishijemo ikintu cyose ashaka mu butunzi bwacu, ariko byamunaniye kugira icyo afata. Nta kintu yigeze afata nibura kingana n'uburemere bw'urushinge. Ati abantu ntago baramenya gukoresha ubushobozi bahawe nkatwe amajini. Ati rero ndashaka ubufasha bwawe. Vema, mulete hapa. Kengele iliashiria adili alikwenda katika halmashauri ya majini. Alipofika, mfalme alikuwa amekaa kitini kwa juu kuelekea hadhara kubwa ya mawaziri. Ngo mfalme Kisasi aravuze ati, sawa, muzane hano. Hanyuma inzogera iravuga nyine igaragaza ko hari umuntu uje kureba umwami. Hanyuma adili aragenda ajya nyine muri ofisi y'umwami, bayita harya ngo ni hekalu. Halmashauri ni nka aho yakoreraga, sare yakoreragamo. Ageze aho ngaho rero, umwami yari yicaye ku ntebe yo hejuru yerekeza aho abaminisitiri bakoreraga. Joho la mfalme lilikuwa la rangi ya fua na kichwani alivaa taji la zari. Mawaziri walivaa majoho meusi na vichwa vyao vilikuwa wazi. Ngo umwenda w'umwami, joho la mfalme, ngo wari ufite irangi rikeye. Hanyuma mu mutwe yari yambaye ikamba ry'ubudodo, mvuga ngo zari n'ubwoko bw'ubudodo bwiza. Hanyuma abaminisitiri bo bari bambaye imyenda y'imikara, hanyuma mu mutwe nta kintu bambayemo. Hadhara nzima ilisimama adili alipotokeza. Alipokaa kitako, alipewa kitabu cha hawala ya hazina ya majini. Kwa kila hawala iliyoandikwa na kutiwa shihi ilipochomwa na hapa ni kutiwa sahihi, sio shihi, sahihi tafadhali. Ngo adili yicaye gato, bamuhaye hawala ni nka sheki igiye isinyiriho umutungo ashobora gufata. Hanyuma arareba ngo buri
buri mutungo wabaga usinyeho isinya imeze nk'aho nyine ya iripocomu. Iyo yabaga yanditseho isinya, sinzi hano bimeze nk'aho bigaragara yuko iyo sinya nyine yari imeze nk'aho itwitse. Ngo Adili yabashije gufata icyo ashaka katika hazina ya majini, yabashije gufata icyo ashaka muri ubwo butunzi bw'amajini. Arishima, alifurahi kwa zawadi ile, yishimiye iyo mpano bari bamuhaye. Ilikuwa nyepesi kuwekeka, yari yoroshye kuba yayitwara, rahisi kutumika, yoroshye kuba yayikoresha, nayo ni nzito kuchukulika, nayo si nzito kuchukulika, ndetse yo ntabwo yari iremereye kuba yatwarika. Alimshukuru mfalme wa majini akarudi kwa Huria. Yashimiye rero umwami w'amajini, arangije asubira kwa Huria wa mukobwa. Aliyageukia Manyani akayauliza kama yaliyosemwa yalitokea au hayakutokea. Manyani aliziba nyuso zao kwa viganja vya mikono yao kwa aibu. Arangije rero ibi yaramaze kuvuga, arongera ahindukirira za nkende arabaza ati, ibi mvuze byarabaye cyane ntibyabaye? Hanyuma inkende rero zishyira ibiganza mu maso zifite isoni, nk'ikimenyetso cyo kwemera yuko ibyo avuze ariko byagenze. Nshuti bakunzi rero bacu, ibi ni wo mwisho cyangwa niho igice cya 11 kirangiriye. Tukaba tuzakomeza ku gice cya 12. Icyo musabwa ni ukureba izi video, mugakora subscribe, mugatanga n'ibitekerezo by'amasomo mwifuza ko yazakurikira iyi riwaya. Nawashukuru sana, kwaherini.